koko ntabwo zukambiye kukanyambutsa sura muri kwikora ibi ewe data we numva ngo po wituzumva sibyo ubindura byakomeye noneho rero ariko abashakira izindi mbaraga sibyo wowe niwumva ngo po gusa uzumva kubera ko hano ntabwo byoroshye ubona ko kuzamuka iyi misozi kugira ngo tugere iriya ruguru ni ibintu bitworoheye kandi binakomeye cyane ariko se ubundi bwo ngo bakore siporo baba bari kwibaza buranda umwana akoresha siporo ubuzima bugakomeza neza ni mpamvu rero yewe abantu bakorera siporo hehe bari bakoze bakwikorera warigeze ugera Nyamyumba urabukunda abantu bakora siporo Azarias Metre Nzigi ariko waba ubona handu nakoreye siporo uyu munsi wa none ese ubibona siporo iryoshye iri expontis iryoshye neza cyane imitsirananuka ukumva umeze neza ubu noneho reba indebe nicayeho petit frere urayibona erega buriya ngewe kubera ko amaguru yanjye atajya akora hasi Imana yabumbye neza Imana yabumbye neza niyo gushimirwa nawe reba uburyo shayimba nicariye handu rwose umva hano nicaye up dance wabonye reba yindebe neza none ko zino ndebe uzarebe kwa Yamamare ndayiriyo kwa Nzigi ndayiriyo kwa City Boy noneho nenza yicaraga ku bintu by'ibikorera nashatse y'indebe ndayibura ariko mujye mumbwira rwose ariko mba nibaza ni gute Izakayo ajya muri siporo akajyana n'indebe yo kwicara muri abantu ngewe buriya Imana yarangije kundema neza sha ariko gute mwebwe mutibaza ukundu Imana yaremye Zakayo neza namwe mureba umusozi nuriye ndi gukora siporo iryoshye imeze neza ku musozi muremure w'ubwiza nyaburanga kubigezweho byose ubona atatsemo y'ibisheke ameze neza cyane naringize ngo inzi ko uwo Yamamare ukunda ibisheke icyacyo ndakinywaga kubera ko nubundi bwo iwanyu ndabwo mu gihinga nari ngutumiye ngo ugere hano sha ugere hano ku bwiza bwa nyaburanga bwiza umurenge wa Nyamyumba akarere ka Rubavu sha kagari ka Kinigi urebe ukunda uko hameze neza ese uri tayari mbwire niba uri tayari mbwire kuko ngewe ndahari ariko nduzazana ingumi kubwiza nyaburanga ndangumizi yazaga kenze yo bazanyura ba mukera rugendo baringa baza Kayo TV bakaza bakare sawa murakoze okay bo urebe umunsi uzaziraho ubundi uze uhagere na urebe